Amarembo y'urusengero yari yugawe bamubuza kwinjira, ibyabyaye imvururu zikomeye, agahitamo kubasigira umwana ngo bamushyikirize se wari uri gusezerana. Mwumve babwire, naje nitonze mudatuma ndakara. Uramutegereza umugabo wawe ahangaha, uramutegereza ahangaha, uramutegereza ahangaha. Hano ni ku rusengero. Ibyo ni ukureba, ni ku rusengero nyine, ntabwo urenga mujyana n'uwanjye n'uwanjye. Urategereza soke mu rusengero. Hari ibyemeza ko umwana ari umuntu, ibyo byemeza ko umwana ari umuntu rero ubu saze twamenya ngo uyu mwana ni uwa runaka n'umugeni wawe. Waramwemera nimba rero wowe tumwemera, ntabwo uyu nguyu yateza akava cyangwa igira iki. Reka kandi umubwire ngo najya kundega arambona. Ntabwo wakekura umwana, katumubwire. Ntabwo wakekura umwana, Navuze ngo atamwemera nasanga atari uwo. Ntabwo Navuze ngo mumushyire. Ntamara kuja kureba umugabo wawe. Wewe ukiyekura umwana. Navuze ngo mumushyire. Ariko ikiyekura umwana. Wikiyekura umwana, wikiyekura umwana. Mumushyire, ndananiwe. Hanyuma niba mfasha, kuki ashaka gusezerana n'ahari? Kuki ashaka gusezerana n'ahari? Yamaze gusezerana agakera, reka buriya ni umugore. Hanyuma nimufungure inzira ninjira mwa ruriya rusengero, nimufungure inzira ninjira mwa ruriya rusengero, nimufungure inzira ninjira mwa ruriya rusengero. Ese uratanga umwana ungana gutya? Namumushyire kuko njye nta bushobozi mfite bwo kumureba. Nakubwiye ngo dusubirayo, nta kintu bintwaye. Aha ni mu rusengero. Ndabizi ko ari mu rusengero nyine, ndabizi ko ari mu rusengero. Uramutegereza inyuma yarwo. Tworoshya. Umwana w'uruhinja nk'uyu haranira uburenganzira bwiwe. Njye nshaka ko tubyoroshya mbere yo gusezerana kanjye muri iki kibazo cyanjye. Mu.